Yeah, twaje. Yeah, twaje. Kuri channel yizewe tukugezaho byose. Twaje. Ibizi n'ibyo utazi biraboneka, amashusho meza buri munsi. Umuziki mwiza uragutambutsa, ubumenyi burenze burakuzamura. Twaje. Ubumenyi busanzwe turabusumba, duhagarare hamwe, reka tumve. Tuguhaye ikaze wowe ujye mu buntu kigere ubura hano. Twaje. Vuga uti ndahari, ndabizi. Igihe kirageze, Twaje. reka dutangire. Mvuye mvuye. Ikaze kuri Twaje. channel yizewe, mvuye mvuye. Amashusho meza, umuziki mwiza, kora subscribe, kora subscribe kuri channel yacu uyu munsi, mvuye mvuye. Duhuye hano. Okay, nk'uko mubibona hano rero, password tugiye kuyemeza muri telefone. Telefone yacu barayijagajaga cyane kandi ntabwo tubishaka. Turashaka ko telefone iba iyacu gusa, tukayikoresha nta muntu utwinjirira. Rero nta kundi bigenda, ni uko nguko. Iyi telefone password yayo ikigaragara yarahinduwe, ntabwo tuyizi. Ikintu rero tugiye gukora, tugiye gukoresha imibare, turebe imibare tuzi ko bikunda, ariko ndabona bikigorana, password ntabwo ariyo. Ni ukuvuga ngo rero ibi ntabwo byatuma uhangayika, kubera ko ntabwo iyo password irimo tutazi ifunguye kuri telefone yacu. Ikintu tugiye guhita dukora, turabanza dusuzume neza yuko imibare yose dushyiramo ikora neza. N'ibyanga, turahita tujya ku mupangu wa kabiri twihuse. Nitubona password ikomeje kwanga, iyo twari tuzi atariyo, barayihinduye, cyangwa se wenda telefone yarahinduwe password tutabizi ariko itari muri telefone, ni ukuvuga ngo turaza hano twandikira imibare, duhite twandika akanyenyeri urwego, akanyenyeri urwego. Ntabwo ari zeru, zeru iza nyuma y'urwego, dukureho zeru. Akanyenyeri urwego, hanyuma zeru, akanyenyeri urwego. Hano urabona bahita bakubaza ati: "Ese urashaka gusiba amakuru yose ya iyi telefone yawe, amakuru yose ari kuri telefone yawe?" Barabanza bakakubaza ati: "Se urashaka koko gusiba ibi bintu byo kuri telefone yawe byose?" Ukongera ugasuzuma neza, ukareba iyi mibare niyo dukanda: akanyenyeri urwego, hanyuma zeru urwego, akanyenyeri urwego. Bakongera bakagusubiriramo, ugakurikirana neza yuko koko ibyo bakubwira ari byo ushaka gukora. Hanyuma kandi iyi mibare sinayikora gusa, hari imibare ibiri itandukanye. Iriya kode ni kode ya mbere ibikora ku matelefoni menshi menshi. Hari ayo bidakunda, ariko ama Tecno menshi menshi iyo ufiteho access birakora. Urabona hano rero iyo bimeze gutya, igikurikiraho ugiye gusuzuma indi kode ngo urebe ko nayo ikora, ni uku bigenza: akanyenyeri urwego, 1, 2, 3, 4, 5, hanyuma ugahera ku rwego. Bagahita nanone bagusaba, bakubwira ya makuru ko wayasiba, bakakwibutsa ati: "Si ushaka gusiba koko aya makuru yari muri iyi telefone yawe?" Hanyuma wowe waba ari byo ushaka, ushaka koko telefone yagira sécurité, ibyo byose urabyirengagiza, ukabikora direct, ukabyemeza. Hanyuma ngiye kubyemeza. Wemeza hano ku ruhande cyangwa hagati, hejuru ya yes cyangwa hagati, hanyuma ugategereza. Bakubwira ngo: "Nyamuneka tegereza." Baba bari guhanagura bya bintu byose wakoreye kuri ya telefone yawe, telefone ikagaruka ari nshyashya. Mbese ko uzi telefone uyigura ari nshyashya, iyi nayo niyo yaba ishaje gute, ihita igaruka mbese kuri taburo yayo cyangwa kuri plaquette yayo iri zeru, nta kintu kigaragaraho. Ni ukuvuga ngo nta kintu uba ufiteho, keretse wenda iyi simukadi irimo, yo ntago amazina avamo, ariko abantu wahamagaye nibo bagenda. Ikintu cyose cyakorewe kuri telefone kiragenda, ama message, ibintu byinshi. Ikintu rero tugiye gukora, tugiye kureba kuko ya password yacu yagarutse kuri 1, 2, 3, 4, 5. Aha urabona ubu twayifunguye, telefone yacu igiye kuba safe. Tugiye guhita duhindura iyi password kuko ibizwi n'abantu benshi cyane. Byihuse tugiye guhita dushyiramo password twakoreshaga kugira ngo tujye guhindura, dushyiremo inshyashya. Inshyashya turimo turayishyiramo, turashyiramo imibare ine, nibyo bizatworohera kuba twayimenya. Hanyuma twemeze hagati cyangwa hejuru ya yes, twongere dusubizemo ya password nshyashya. Urabona ko batubwiye ngo done, password yakunze, yemejwe. Hanyuma kugira ngo dusuzume neza ko password yagiyemo, tugiye gufunga telefone. Hanyuma nitumara kuyifunga, hanyuma tuyatse turebe ko koko ya password yagiyemo koko muri telefone yacu, uwayifata atayinjiramo yazimye ngo abe yayireba serivisi zayo atari twe tubikoze. Urabona ko ya password koko yitambitsemo, tugiye kuyishyiramo, hanyuma duhite dukoresha telefone yacu dufitiyeho uburenganzira. Urabona ko byaciyemo, done. Hanyuma ikintu tugiye gukurikizaho ni ikintu kijyanye no kuba twagira sécurité ku maserivisi tugiye kujya dukoresha muri iyi telefone. Naho hari ubwo buryo bwo kuba twarinda telefone yacu. Ibi byose biba muri setting, hanyuma ukajya ahanditse security. Hanyuma tugeze hahandi ukoresha n'ubundi ya password ukoresha uyifungura. Hano niho ugera ugasanga hari ahanditse aho ujya ku mazina, bakaba washyiramo password, cyangwa ukemezaho kuri message, cyangwa ukemeza kuba wahamagaye, cyangwa se kuri memory card hariya urebe indirimbo. Twebwe twemeje kuri memory card kuko niho dushaka yuko amakuru yacu batazajya bayinjirira, nka videwo n'iki n'amafoto. Ubu niho tumaze kubyemeza, ibindi byo twari tubiretse. Reka tujye kureba ko koko kuri file manager yacu hafunze. Urabona ko hahise hafungwa, nta muntu wakinjirayo adafite password yacu, adafite uburenganzira. Urabona ko twinjiyeho. Ibi birakora cyane, gerageza nawe urebe sécurité. Duhuye hano twese hamwe.